Kanda subscribe kuri ino channel, urebe video yose uyisoze udatarukije, kugira ngo utagira ikintu na kimwe uri bucikwe. Biroroshye cyane. Hello guys, inshuti bakunzi dukomeza kubana hano umunsi ku wundi, ndabashimiye cyane. Rero abantu mukoresha TMTP job cyangwa mufite amafaranga muri TMTP cyangwa mwajoininze ino business, nizere ko mwabikuje. Rero ibintu nabikinishaga sinabyizeraga, gusa ino TMTP irakora neza cyane. Rero ku bantu bayikoresha cyangwa umuntu utarashoramo amafaranga ye cyangwa umuntu winjije aya mafaranga y'ubuntu baguhereza nyine yo kuba uyikoresha wenda mu kazi nyine ukora baba baguhaye hano, ariho hahangaha uza ukakanda hano ngo gushaka gahunda, ugakora inshingano baba baguhaye, bakaguhereza aya mafaranga. Urabona ko nari mfiteho 1286, ariko nsigaranyeho 286. Nabibikuje ntabyizeye ko biri bukunde, ntabyizeye ko biri bukore. Ndi umwe mu bantu batizeraga ino business, ariko aka kanya nibwo mbonye neza ko ino business ikora neza cyane. Rero niyo mpamvu wowe uyikoresha, wowe ufitemo amafaranga hano muri TMTP wakoreyemo ukaba utarabikuza, iki ni cyo gihe ngo ubikuze. Rero urabona ko maze kuba nabikuza amafaranga 1000 cyuzuye, 1000 cyuzuye, nkaba nsigaranyeho 286. Nari mfiteho 1286, mbikuyeho 1000 n'ikintu, ndi kuvuga uti ntabwo bikunda. Rero reka nze nkwereke message ngiyi ahangaha nimba uri kuyireba, y'amafaranga nakiriye avuye ku muntu bita Ibrahim Mugisha. Rero ni ngibi, nawe wagerageza ukabikuzamo amafaranga yawe muri TMTP nimba utarabikuza. Rero ku bantu bayikoresha ni byiza cyane, mugerageze kuyabikuza, nta gishoro kirimo. Ariko mu gihe noneho ukeneye kuba wayikora neza mu buryo bweruye kugira ngo ubashe kwinjizamo amafaranga menshi, biragusaba gushora. Rero singushishikarije uburyo bwo gushora, ariko benshi bayijoininze, harimo benshi bashoye kandi ubona ko bayikuramo inyungu. Nanjye niyo mpamvu ngiye kuba nayijoininga kugira ngo nshoremo amafaranga nanjye njye mbona inyungu. Rero ni ibintu byoroshye cyane. Ahangaha rero kugira ngo winjize menshi biroroshye, kubitsa uza gukanda hano kuri kano kantu kugira ngo ubitse amafaranga yawe. Urabona ko amafaranga amaze kubikuza ngaya, amafaranga amaze kubikuza ngaya 1000 si ngaya, ariyo nahise nakira hano hejuru kuri mobile money kuko ubireba ahangaha. Rero mpise nyakira kandi nta gishoro nakoresheje, nta gishoro nakoresheje. Rero kubikuza ni ibintu byoroshye cyane. Ugize ikibazo nawe waza kuba wambaza muri comment, nkagufasha kuba wabikuzamo amafaranga mo ahangaha. Ni ibintu byoroshye cyane. Rero ahangaha nawe ushobora kugerageza ayo ufite muri TMTP ukaba wayabikuza, cyangwa abantu bashoye bazi uburyohe bwayo, usanga nawe uri kureba ino video warashoye muri TMTP ukaba uyikoresha. Rero nasanze nanjye ari akantu keza nari naracikanywe, nicyo gihe rero ngo nyijoininge kugira ngo mbashe kwinjiza mo menshi muri TMTP, kuko ni business iri gukora neza cyane. Rero singushishikarije kuyinjiramo wowe ubwawe, cyangwa wowe n'umutima wawe niwo wemezanya ko wayinjiramo. Gusa ni business mbona yizewe kandi ifite umutekano, kandi ubona ko yizewe, ikoreshwa n'abantu benshi cyane. Rero ino TMTP urabona ko ni business yizewe, mu kubikuza birakunda kandi nta gishoro watanze. Ni ibintu byoroshye, nawe ushobora kugerageza rero ugakuramo aya ngaya wakoreye nta gishoro watanze, cyangwa ayo wakoreye nta gishoro watanze, cyangwa wowe mushya ukaba wakoreramo amafaranga aha ngaha nta gishoro watanze. Wenda nimba udashaka gushora, kuramo ayawe urekere aho, ureke gukoresha business mu buryo bwo gushora, wowe ukuremo ayawe wikomereze. Rero link yo kwiyandikisha uraza kuyisanga muri description. Aka kantu mbonye ntakererana, ndavuga ati reka namwe nkabasangize ku bantu bagize ubunebwe bwo kuba bayikoresha, ku bantu bayikoresha, ku muntu ufitemo amafaranga akaba yaracitse intege zo kuyabikuza cyangwa byamucanze kuyabikuza. Ni ibintu byoroshye cyane kubikuza, uhita ukanda hano handitse kuramo, warangiza kuhakanda urabona ko njye bahise bambwira ngo wamaze kuba wayakuramo. Inama nziza, umubare wo kubikuza uyu munsi wakoreshejwe, nyaboneka uzagerageze ejo. Wamaze kubikuza nyine uno munsi, uzongera kubikuza ku munsi w'ejo. Ubikuza rimwe ku munsi muri ino business, niyo mpamvu bambwiye gutya, bivuze ngo wowe nuza gukandaho baraguta gusa gushyiramo uburyo bwo kubikuza, ushyiramo nomero yawe n'amazina ibaruyeho byose kugira ngo kubikuza bizakorohere. Ni ibintu byoroshye cyane. Rero dusubire muri video nkwereka uburyo twakora amafaranga menshi nta gishoro. Link yo kwandikisha nkwibutsa kuyisanga muri description, kandi wowe kandi subscribe, ngushimira cyane nawe utarakanda subscribe, yikande kugira utacika n'utuntu dushya nk'utu ngutu tuzatugufasha mu buzima bwa buri munsi. Ciao ciao.